muraho neza amakuru yanyu nizere ko mugifite imbaduko n'imbaraga zo gushaka inoti uyu munsi tugiye gukora video ivuga ku buryo bakora YouTube channel ubushize twerekanye uburyo bakora email ya YouTube ari nayo iherwaho mu gukora YouTube channel ubu rero ubushize twa twarakoze email ya tohozatest@gmail.com ni nayo tugiye kwifashisha dukora YouTube channel yo gutestingiraho yo kwerekaniraho uburyo bakora YouTube channel kwandika YouTube hariya nkuko mubibona youtube.com hanyuma YouTube igafunguka ukaza hano kuri sign in kugira ngo ubashe kwinjira ukoresheje ya email wakoresheje twa ufite ariyo usanzwe cyangwa se ariyo wakoze undi bushya ya indi twitaga twakoze ubushize ngiyi yitwa Tohoza Test niyo tugiye gukoresha twinjira bagusaba password niyo nyibuka simbizi kubera ko tugira amasisteme menshi cyane hari ukuntu password ushobora kwiyibagirwa ariko bisa naho ariyo umenya nyiyibuka kubera ko yari nshyashya bari kunsaba amadresse ariko si ngombwa ariko ibyiza ni uko mwebwe mwabyuzuza ubu ninjiye muri YouTube nkoresheje ya email twakoze ubushize Tohoza Test internet iri kugenda gahoro ndabona kwitohoza hageze imari nyinshi akazi mu mawenje atandukanye YouTube rero yamaze gufunguka maana ko hano twinjiye dukoresheje ya email nshyashya ya Tohoza Test murabona ko ihise iduha menu iyo uyikanze hano ituduha menu y'imibi byose icyo ukora tugiye gukreatinga tugiye gukora YouTube channel hano uraza kuri create channel mu gifaransa byaba biri créer canal hano barashaka kutwereka inzira wacamo hanyuma niba bashaka ko dukora dukoresheje izina ryacu ubwo ni Tohoza Test rya zina twinjije dukora email cyangwa se tukaryita izina rindi ritari ryacu byiza biterwa n'uko bishaka twe tugiye gukora dukoresheje izina rihimbana bahise batuzanira aho gushyira izina izina rya YouTube channel yacu mu byuke ko yacu dukoreraho dushyiraho aya mavideo yitwa Tohoza Inoti ariko hari izindi nyinshi tuzi nka Afrimax cyangwa nk'igihe official nka Inyarwanda ama YouTube channel yose ari amazina mugenda mubona ni hano izina baryinjiriza reka ituyite igerageza gerageza rya Tohoza ubu YouTube channel yacu iritwa igerageza rya Tohoza bahita bagusaba gusoma amategeko n'amabwiriza agenga ama YouTube channel
ni ngombwa kuyasoma, twe dusanzwe tuyazi, wowe uragenda ukayasoma. Murabona ko n'izina rishobora kugera kugeza, ushobora kwandika inyuguti zigera ku ijana. Twe rw'izina ryacu twakoresheje inyuguti 20 gusa. Kandi ibyiza, uko izina rirushaho kuba rigufiya, niko abazagukunda, abazagukurikirana, bazajya babasha kugiruka mu buryo bworoshye. Warangije gusoma ya mabwiriza, uraza ukavyijura wemeza ko wayasomye. Urabona ko hano iyi buto itakandika igihe cyose utakanze utavivuye hano. Urahavivura hanyuma ugakanda kuri create, mu gifaransa ni créer. Twahakanze, ubwo ni ugutegereza ko internet isoza ibyayo. Ubu YouTube channel yacu yarangije gukora, bahita baguha ahantu ushobora gushyirira logo. Ubwo ugomba kuba ufite logo wakoze. Reka dushyire biriya tohoza, ni nayo logo igaragara kuri ya ikone ya YouTube channel. Ukamanuka bagusaba kuvuga muri makeya YouTube channel yawe icyo izakora. Twandikemo wenda iyi YouTube channel, iyi YouTube channel yacu niyo turi kwerekaniraho uburyo bakora channel nshyashya. Ni ya tohozi noti. Kuri tohozi noti mwibuke ko dusobanura ko ari YouTube channel y'imishinga ishyirwa mu bikorwa intambwe ku yindi, yerekana uburyo ikorwa igashyirwa mu bikorwa. Rero iyo urangije kwandika muri make icyo YouTube channel yawe ari cyo, uraza ukakubwira nimba ufite website ukaba wayishyiraho. Ubwo yacu dushobora gushyiraho toza akadomo com. Ibi niba utabifite si ngombwa. Niba ufite rero na Facebook page ijyaniranye n'iyo YouTube channel uri gukora, bari gusaba niba ufite Twitter niyo turayifite, niba ufite Instagram. Ubwo ibyo byose ni ukugira ngo bijye, iyo wasoje kwandika ibyo bagusaba kuri iyi page ya mbere, washyizeho logo, washyizeho ubusobanuro muri makeya. Logo iba igomba kuba iri kare, hano bavuga 800x800, ariko ishobora kuba ari ntoya kurushaho cyangwa nini kurushaho. Gusa iyo ari ntoya kubera kuyikwedura ishobora kuzajya isa nabi. Hano rero mu magambo makeya icyo uri cyo, urabona ko ushobora gushyiramo inyuguti zigera ku 1000, njye nashyizemo 100 gusa. Hanyuma nimba ufite website, noneho niba ufite Facebook, niba ufite Twitter, niba ufite Instagram, hanyuma ukaza ugasevinga ibyo wakoze. Ariko ushobora no gukanda kuri setup later, kuvuga ko ibyo bindi biriya twashyizemo byose ko ushaka kubishyiramo nyuma, si ngombwa guhita ubishyiramo.
voilà ya YouTube channel yacu twarangije kuyikora murabona rya zina twashyizeho gerageza ryatohoza nta mu subscriber numwe dufite bahita baduha ahantu ho kwita tushyiraho video tuzabireba mu yindi video uburyo babikora murabona ko nta video n'imwe twari twakagira nta na playlist twari twagira tuzareba uburyo bakora playlist n'akamaro kabyo nta channel yindi twa following twa subscribe ho dukoresheje iyi channel nta biganiro na bimwe twari twakagira about ni abo turi bo murabona ko ya description twanditse niyo yaje hano muri about bituma umuntu udusura amenya abo turi bo n'icyo iyo channel igamije ya link ya website ngiyi hano ya Twitter ngiyi byandi twuzaga Facebook na Instagram ngibi ku buryo umuntu ashobora no kujya kudukurikira ku zindi social media ahasigaye rero ushobora kujya guhindura byinshi kuri YouTube channel yawe cyangwa se iyi YouTube studio ni gufasha gukora editing y'amavideo washyize kuri YouTube ubwo rero tugiye nko kuri customize YouTube channel hahandi bya bindi twashyizemo ushobora kongera kubihindura mu bundi buryo ukagenda ubyuzuza neza nk'uko ubyifuza nka hano hakwiriye kujya header ntayo twari twakora kuko ari ya testing tuzasubira kuyitohoza inoti niho ibindi byose tuzajya tubikorera murabona ko hano ibintu byose ushobora kongera kubihahindurira rero muri make biroroshye cyane ahasigaye ni ahanyu nizere ko mubibonye nimba mufite ibitekerezo mushaka kutugezaho umushinga mugira ngo wenda tubigire tube twawushyira mu bikorwa mwatubwira muramutse mufite mukeneye n'ubufasha ubwo aribwo bwose ku bijyanye na n'imishinga twatangiye gushyira mu bikorwa nabwo mwatubaza nta kibazo nimero zacu ni murazibona muri description y'iyi video ubundi hasigaye iwacu kuri muri tohoza ntabwo twemera ko ubushomeri bubaho ahubwo wenda birashoboka ko wakora akazi utishimiye ariko ubushomeri ntibubaho tuzakomeza kubagezaho imishinga yunguka tubereka intambwe ku yindi uburyo ikorwa rero mugire umunsi mwiza